nkuko nyine nubundi byari bimeze mama Niki we nawe usanzwe uri muri sinema usanzwe uri muri no ruganda go gukena ma sinema yagiye yakomoje byinshi kuri ya no madeni samusure arimo aramukomeza bamwe ruvuga ngo kumukomeza ngo nokumuzinyagurira Niki ari kubona ko amagambo yanditse ari kumukomeza no kumufata mu mugongo ariko ama comment abantu bagiye bashyiraho nago bikwiye ko umugabo nyamugabo ufite amaboko abiri ufite amagura abiri yagakwiye gutoroka urwamubyaye kubera madeni naga aribyo mvuze ni munyitwe wo mwikomo ubwo na ama comment na suggestion za audience muri rusange yes ni wa generator ni wa promoter ni wa other thing ni wa advance ni wa advisor ni wa teacher ni wa digitala bana kira minemu ni wanyangezi kayi zari yino baita regrazia afleika hamwe tudira tukagenda ture ibintu byo kugenda bicurwe niga mwisi ya sport mu masiyo siyo tugenda tureba wagwani ibintu byose byo kugenda bicurwe ndinga atugenda tukugeza ho imwe mu nkuru ya gahindi inkuru ya kababaro yezi nuko samusure yino misi samusure ukina sinema nyarwanda yino misi agiye kuyijya nabi bantu bange agiye kuyijya ahangayitse ari kuri pressure agiye kuyijya ari kugitutu cyo kuba arimo ideni jyaka yabo ngiye kubabwira very soon nkuko bimeze rero umukinyi wa filime bamwita mama Niki mwese mulamuzi wakunzwe muri filime nyarwanda zirimo City Maid yagarutse ku kibazo cyagwiririye samusure cy'amadeni yatumye ahunga urwamubyaye akerekeza i Maputo muri Mozambique nyuma kaza gutaka mbayaka ubufasha ngo abone uko yishyura ubundi agaruke mu urwamubyaye ni mu kiganiro uyu mama Niki yagiranye ni Rwanda mama Niki yagize ati ndamukomeje ndamukomeje navuga ko ari tsari mama no beshi bwo kugenda bibaza bavuga ngo waramukomeje bamwe bakumva ko ari kumuhinyagurira abandi bakumva ko ari kumubwira ngo ndakuyanganishije abandi bakabifata nabi abandi bakabivuga neza ubundi inyandiko writing na gitwereka feelings cyangwa emotion umuntu yavuganye ikintu runaka ariko iyo bari speeches akavuga ngo ndamukomeje twari kuhita tubyumva ariko bitewe nuko ni ibintu byagiye byandikwa mu itangaza makuru na sound yabyo dufite niyo mpamvu yaravuze ngo ndamukomeje abantu barangije barashura kuko abantu barangije baravuga karava yavuze ndamukomeje nk'umunyarwanda nka nyina wabo cyangwa nyirasenge cyangwa mushiki wenda mukomeje yihangane akomeza avuga ngo ibibazo yahuye nabyo nawe bitarwirira na ubitabaho gusa yihangane kandi ndasaba n'abashaka kumwegera bakamufasha babikore kandi babikora ni umutima ukunze mama Niki yavuze ko hari uburyo butandukanye abantu bafasha samusure abantu bange nibyo yagiye atangaza uri mu kangara tete kubera amadeni yafashe akamutera gunga urw'imiso ozi igihumbi mama Niki yakomeje kuvuga ko hari uburyo bwinshi na bwinshi cyane umuntu ashobora gukoresha kugira ngo afashe samusure rero ngo navuga ko ari mu sinema metsi we bahuriye muri sinema bahuriye mu ruganda rwa entertainment muri rusange yezi yakomeje agenda avuga ngo ubufasha burarutandukanye kandi burarutanwa hari abamufasha mu kumuha amafaranga hari ubufasha bw'isengesho abashaka kumwegera nyaboneka mugire uko mubigenza mu kiganiro nanone rero mwibuke banu bange samusure yagiranye na nyarwanda yatangaje ko ashimira abanyarwanda bakomeje kumwereka umutima urukundo umutima w'ubufasha wo kumufasha kwishyura amadeni abere yemo bantu bose na madeni menshi cyane nisha zariremereye bantu bange nagari ibintu byino nago ari ibintu byino niko nabivuga kuko umwenda wa samusure wose uko wakabaye
wanganaga na miliyoni zirindwi n'ibihumbi magana ane byumvikane ni miliyoni ni miliyoni zirindwi n'ibihumbi magana ane ubwo byumvikane ni miliyoni zirindwi hafi igice bigenda bishyikira miliyoni umunani. Amafaranga menshi yatumye Samusure yiruka agahunga u Rwanda kerekeza Maputo mbali yari ya Mozambique agahunga kino kibazo cya danje. Yes, yeah, muri zino miliyoni zirindwi n'ibihumbi magana ane new updates nuko abiganjemo abafana cyangwa abafasha muri rusange cyangwa abo yatakiye cyangwa abamugiriye imuwe bamaze kumwishyurira amafaranga angana na miliyoni 5 n'ibihumbi 552 n'amafaranga 313 bantu bange. Ubwo bikaba byumvikana ko asigayemo ideni lingana na miliyoni 1 n'ibihumbi 842 n'amafaranga 388 niko bimeze na amafaranga make cyane ariko ama comment na suggestion bagenda bashyira nubwo bamuha ubufasha bagenda bavuga ngo samusure ufite gutaninga you are mine ufite gutaninga ubwenge bwawe ukirinda ikindi kintu cyatuma ujyamo ideni. Bamwe bakamutatamura bakavuga kandi nubwo wajya mideni nagwa bari ibintu bya danje wakwiye kureba uburyo ariko nuhunge urwakubyaye kuko nago umuntu yakwica cyangwa ngo akuzize amafaranga atageze kuri amafaranga atageze kuri miliyoni zirindwi. Benshi bavuga ko ari amafaranga make atari gukwiye gutuma Samusure yimuka kandi ubwo yari kwimuka nagwa gukwiye kugera Mozambique za Kenya za Tanzania n'udufaranga duke yari kubajyaga kwa miliyoni kuba yaragize Maputo Mozambique. Abantu babyibaza bakavuga ngo none se ko ararimo ideni rya ziriya miliyoni zirindwi itike yamugejeje Mozambique yatwaye amafaranga ngahe? Ningo gutega ningo kujya kugura ikibiriti mu baturanye kujya kugura ikibiriti kuri butike mwegeranye bakagucijana ukavuga ngo wapi wana ndemera nige ngiye mu mugi ngiye kugura ikibiriti ko kigura senkana ubu gasanga ya mafaranga yikugurisha nabaye make ugiranyije no mafaranga yitike watanze ku rugendo wawe Samusure bamutatamura mubaza ngo amafaranga yatanze agera imabuto amafaranga yamutungiye yo amafaranga yaririye yo amafaranga yakoresheje mu bintu byose yagezeyo usanga n'ubundi ari amafaranga menshi yarakwiriye kwicara mu rwamubyaye ubundi agitabaza izo nshuti cyangwa abavandimwe mu gihe yiciye yawe rero bakamuha ikigo bamubwira ngo igihe amafaranga y'ino miliyoni imwe isigaye n'uduhumbi magana inani niki agomba kwicara akaza ajya utwashoboye ubundi akarenza amazi akisinzira akarinda ikintu bita ideni ahubwo kugira ngo ajemo abantu amadeni akarwanira ko bubaya mu uya muriko bimeze bantu banye mine muri wanyezi kaizere betera grazi african mutero wakura subscribe to the right time uragira ko ni 25 kwa 5 utamo ibintu issue ile poti ke si poti show busy dadeni medi muri elusa sange zaza mbingu jezaho reka ngubwire ngo bye bye chau wigiri.